urumva nyine hageze saa sita abana bavuye mu ishuri baje kuruhuka badusanga turi mu rugo ngiye guhiga ibyo kurya ndabaha hanyuma basohotse basanga bakikije bose babatemagurira mu nzu ise w'imari yabamutemesha ishoka muganga kugira ngo asanga ni imibyimba gusa abantu barindwi bose ubu nyine agahinda kari mukunyi cyane gusanga uhava nsara urumva nabo nk'icyo kwezi nyine nabo barabarayemwe bari kubera ko induru batabaza nabo barabarasagura barapfa habaye nk'umunyota koko karere kacu nta bantu barokotsemo namba. Non so quale è il mio corpo, come un corpo che tu vuoi, mi sciuto che ti ha qui di ghezza.